Reka gutekereza cyane. Ko ntagara kazi kagoye. Nashaka ndo. Kigira. Cyo nduwanga. Ye? Davina nuko ngi. Wa mukobwe kusigaye ushisoni. Idesha. Ngo se kutaje ko maho na maho. Yacura meze nabi. None ko nagushaka mu mvuza akazi kandi mu buryo bwihutirwa. Tegore ke sane sa munye ko ari gahunda tufite tararangira. Usugomba kubuza iki sane sa sho guhamagara akazi ka karantu ka bayi. Chance, we are going to come here.
Jewe niyo wankura amenyo ibintu kabinyandikaho umva nazagura nandi ibintu bikwanditseho tuza ahubwo reka nkubwire gato ndindira gato urebe aho bishyira ngo beninu gakindi ibyo se uvuga nuko utarakundaho ibi byose nta kintu kimwe byamarira imitungo ni igiki se ibi byose se biruta bolingo wanje No, kuri kumara wese kanago bisekeje. Beni, ibi byose wabitwara ko twandora bolingo wanjye. Ako Davi, uzi ko ukiri umwana koko? Umwana si umwana. Umva, ahubwo tangira wige kurya isi, utangiye wige kwambara neza, utangiye kugenda neza. Wibagirwe bya bishuko byawe biva aho ngaho bikagira hano, bya bikanzu bya. Tangira wige kwambara neza, kurya neza, gusoka ahantu hahenze, hameze neza. Ntabyo kwanga bolingo uzagenda umwibagirwa uko bizagenda bishira naho utangire kurya isi Welcome. Karibuni sana. Amafaranga si ikintu wa. Hano kuno wabaye. Amafaranga ari ubyo utayakunda. Hano kwa nayo. Uri kanda ama. I'm going to go to the house.
kagize rwose nyerwe neza. Bora shara no dukura cyane tujye kwa magara. Do. Roni nyana yimwe. Iyo nyana yimwe twapanze gahunda y'akazi. Tupanga tiyo. Irangije iranzenguruka inshu nyuma ijya gukora imbira k'ibintu yabivuyemo. Kumbe yaragiye yongera ipanga zine gahunda ikomeza muri ya gahunda kwa twapanze. Kugira ngo izandye amafaranga ashaka. Ndashaka kwimpigira. Uri tayari? Ni njyewe. Ni njyewe mama Bolingo. Yego. Ngwino ndagushaka. Sana kuyima nagize kuri location. Kugira nubahiriza iki? Muhora ugikurikisha. Urabizi iyi neza mu kazi mba nakeje. Gahunda ntabwo nayibagiwe. Gusa nanjye kuganiza aka kazi. Sinzi se. Ariko nakarara. Reka ibyo tubyihorere. Umva rero mubwira shatu kurasa. Yanya niba guhera saa tatu z'ijoro. Telefone yari ayikuyeho. Bigaragara ko ubu yageze mu kazi mu gikorwa. Ndashaka rero nawe. Wambara urugamba. Nawe wamwata kujya kumufata. Gusa nagize igitekerezo. Abitekereje akazi ngiye kwinjiramo mfite igitekerezo cyane ikize yashobora kumpeza akashize uzuye zose cyane kandi nakora akazi neza ubucucu kandi nakushobora bayitesha ubuzima mise y'abantu banyemeye ngo tose bari abanyatsi ngo bayikore ariko ukavuga reka mufunguze kubera ko naninkwiza uzuyikore ibyo amafaranga ari ko bizaza nyuma tugakora akazi neza y'amafaranga akaza nyuma nakureka nkwereka reka nkwereza amafaranga kuri konti yawe Ndabize kandi ndagufata amafaranga ari yacu. Ndabize ngiye mbanje n'ije ne ndi. Shakurya bikuza nzanira envelope cyangwa kapu tangira akazi. Reka turangize kuganira hano. Tugende tujye kuri banki. Bikuza amafaranga. Ndaguha igice. Ayandi nzagora kumbwe kumutwiranya n'imbwashyize kumbeye. Kandi ndashaka kuzabinyereka mu bimenyetso. Bifatika. I'm going to go to the house. Na telefone ye ntago icamo nagira ngo nimba hari amakuru ufite rwose umbabariro yambwire kuruyizi umva nkubwire Bolingo no umugabo wanjye ngo ndanabyemera ako ntago ari gitangamubunga ntago ari umwana nirwa njya kurinda hana giye ngo yaraye hegize iki wakagombye kubuza hana ari namakuru yose kuri nyina
Ikindi kandi mufitanye business nyinshi ntazi. Umva nkubwire maboringo umbabarire umbabarire. Utongera kunesha umutwe w'urubaza umwana wawe nkaho hari igitambamuka. Ariko se Davina, hari byinshi buriya twakaganiriye mu mbyeyi. Uri mutoya cyane ku buryo dushobora no kuganira ku nama neza zakubakira urugo rwawe rugakomera. Excuse me, kugenda umwana? Ibyo sinabigusabye. Ese ninde wakubwiye ko urugo rwananiye? Aho wowe banza ujye kwita ku rugo rwawe. Nurushobora uzaza kuza kwigisha n'urwanjye. Davina, kuri kumbwira ko nta makuru ya Boringo uzi. Hanyuma turabigenza gute hano muri uru rugo ko ariwe yagize chef tene hano muri runo rugo? Ubu ngubu urabona ko biri bugende bite? Wowe ntabwo ndi kugutera impuhwe, ahubwo ndagira ngo twicane tuganire, tujyane inama nk'abantu basigaye hano muri uru rugo. Rekaye. Ese ko numva ushaka kuntera impuhwe nk'aho njye ndi mama wawe? Wowe ntabwo ari kugutera impuhwe, ahubwo ni ukugira ngo tuganire, tujyane inama nk'abantu basigaye hano muri uru rugo. Basigaye muri uru rugo inde nande? Wowe nande? Wowe usigaye muri uru rugo? Sibiro ko barakwirukanye? Ariko se ndakubwiye ko banyirukanye. Umva nkubwire, usibye impuhwe nkugira ko ukaba ukiri hano. Hejuru y'ibintu wankore byose nakabe kuba narakwirukanye kera kuko ino nzu ni iyanjye. Davina, nakoroheye, nakugoroguje ku mpande zose ariko mbabarira wo kumfunga n'umutwe. Umutwe ni wowe wifunganya ahubwo ibi byose ni wowe wabitangije, ntabwo ari njye wabitangije. Urumva, hano muri uru rugo twese turabona bakuru. Nta mwana n'umwe urimo. Ukora ibikureba nanjye nkora ibindeba. Utashaka kwinjira mu kazi kanjye. Benita! Beni! Wanje kwitegura tugende? Hanyuma se mugiye nta n'ikintu musigiye. Igiki? Nta mafaranga musigiye muze kugura imboga. Imboga? Nta bunyobwa buri hariya. Ujye no gushaka ahantu usorome imboga. Dodo uteke. Kandi uteke ibyo umara. Twe ntabwo turi burye hano. Umbabarire iragaze, ntutekere kuri kwiziniyeri, utazankwikira inzu yanjye. Ujye ugiye guteka ku makara, niba ukuntu ugiye gusenya nkutekere. Anyway, kwambaye neza. Iyaba wumvaga nkubwira agahinda afite. Nurangiza gufata uyu mugore ukamwinjiza muri iyi affaire. Boringo urugero agapfira muri misiyo. Uyu mushibuka witegeye se wowe uzashibukana. Waba uyu muntu w'umugayo ibintu by'abaguruka biva. Barakatekereje. Bagasawa. Ngaho reka dukora akazi. Ariko rero nawe ibintu by'amafaranga kuzana amafaranga imbere ntabwo ari byiza kugomba
ushaka kundi kuno twagira bose nimba uvuga ngo ngese nshoboye akazi kandi kibazo ari impiri yawe akazi kawe ngiye nanakari okay ngaho tugire tuzaganiraho